Nkumva ari gute umusore cyangwa umukobwa akwiye kwerekana urukundo ku munsi wa Saint Valentin. Abagabo cyangwa se abasore turemwe mu kuntu gukunditswe cyane ku bagore cyangwa se ku bakobwa. Uri umusore kandi nambaye umubiri. Yego. Ako ngiye. Aho niho ndi gushaka kumbwiza ukuri. Yego. Uri umusore kandi wambaye umubiri. Eh, naratifaye tambwira. Naye ni umukobwa ni inkumi kandi yambaye umubiri. Mu mubwire ko ari ko ngiye. Ariko ngiye namenye wa mugani nuko ngiye ibintu byanjye. Kamanzi. Eh kamanzi. Ta inyo gahunda. Ukuntu kubera kera ku muntu yashakaga amashuka ye ya mbere ijoro rya mbere ry'ubukwe akayohereza iwawe batangiye proof yuko koko bajyanye umukobwa iyanjye ngenza yo rati tubwiza ukuri tugiye kuvugisha ukuri turi muri 2024 turi muri 2024 ntago wowe wemera yuko umukobwa ashaka kujya gusura umuhungu Ibyo byiza cyane kuri mwese budukurikiye mwese mukurikira Host TV Show mbifurije ikaze mbifurije ibihe byiza cyane mbifurije kandi Saint Valentin nziza barimo barayitegura mwese mukomeze abayemera kuko ari abantu benshi cyane baba batanayemera ariko kubayemera mbifurije umunsi mwiza cyane w'abakundana hanyuma rero kuri uyu munsi mu kiganiro cyacu ndi kumwe n'umukobwa mwiza witwa Latifa ngo ayikaze cyane. Urakoze cyane. Umeze neza? Umeze neza cyane. Urakomeye? Ndakomeye. Hano hari umuntu uragukunze amubonye? Wowe. Umuntu uvuye ahangaha. Kuri uyu muntu ni mwiza, agakoze akomeza areba areba na hari ahoze. Ni byiza cyane. Uhise umwibagirwa? Eh? Uhise umwibagirwa kandi? Ngize ngo nundi. Uyu mwana ashaka abantu benshi. Wabyumvise? Kevin nawe tuguha ikaze kuri Host TV Show. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndakomeye. Eh. Mwembi mumeze neza muri amahoro. Turashimira Imana. Turashimira Imana. Aha. Unagiye mvuga izina ry'umuntu rimwe rimwe ariko hariho umuntu w'isabona tuba ah irindi zina ni iri. Donc nakubwira gute abantu badukurikiye. Murakoze kuduha ikaze kuri Rose TV. Show. Nayo abamve kwibagirwa. Eh warakabisa. Amazina yanjye ni Latifa uzaba kiriho. Ndi umu actress. Nibyo. Ni umu YouTuber. Yego. Aha. Uracyari umukobwa? Eh ndi umukobwa. Eh nakugomba kukongera hari igihe wabona hari umuntu ufite iyo kwa karita mbere. Sibyo? Ni ingaragu. Eh okay. Aha, hanyuma Kevin. Nanjye amazina ni Gashu Kevin. Ndi umu acteur. Umwanditsi wa filimi. Ndi director. Eh, kumbe uri n'umwanditsi ukaba n'umudirector. Yeah. Wow. Okay. Aha. Nishimiye cyane kubakira rero hano kuri Host TV Show kandi nizeye ko tujye kugirana ikiganiro cyiza. Ni amahirwe kandi kumwe n'umusore hanyuma n'umukobwa. Sibyo? Tujye kuganira ku bintu by'urukundo. Tujye kuganira ku kintu cyitwa Saint Valentin. Mwebwe mutekereza gute mwumva mwumva ari gute umusore cyangwa umukobwa akwiye kwerekana urukundo ku munsi wa Saint Valentin. Mpere hehe ku musore? Aza tubwira ku mukobwa. E dore ku mukobwa? Ah, ladies first. No, byambariye. Okay, mama. E ni nawe wabyambariye. Wi! Nibyo kandi uzubwenge. Ni nawe wabyambariye. None kintu gitangaje ukuntu byahuriranye. Ntabwo bayitwaye baba yasema kuko ntabwo gisiriza. Eh. Nubwo nyine nambaye ko no fashion n'umuslamu kazi. Eh. Abantu batambona ko bakajya do murokore. Kajya mu murokore. Eh, si umuslamu kazi. Umuslamu kazi. Uzwe nagize ngo murokore. Oya oya oya. Ambo. Oya. Buri ya na umuslamu kazi mwo tujya dufunga ibitambaro haro kuno mera ukatona ko bitandukanye n'ibyo abarokore. Usura wana bitandukuru. Oya nari na. No, arakore tujya dutega magurutse kandi kakavamo. Aha, Rero ku byo cyangwa Saint Valentin nacyo nabivuga ko ntabwo nyizihiriza. Ariko ngiye ku bwanjye numva nyine urukundo ari ikintu umuntu agomba kugaragaza mu buzima buhoraho atari kuvuga ngo ufite umunsi w'umwihariko. Niba unahari ukaba umunsi wenda wo kuvuga umunsi mwakundaniyeho, umunsi mwamenyanye, ariko atari ukuvuga ngo mugiye kwizihiza Saint Valentin. Donc Saint Valentin wowe turetse iby'amadini wowe ku giti cyawe wumva nyine atari ikintu abantu bakagombye gushyiramo imbaraga njyewe ku giti cyanjye ntabwo nabwira umuntu ngo byizize cyangwa ubyizirize kuko nemera imyemerere y'umuntu nuko afata ibintu ntabwo nyanjajenga wayizihiza ahubwo nzajya Saint Valentin nziza ku giti cyanjye
Wapi? Wapi. Okay. Mhm. Kevin, wowe ubyumva gute? Wowe umva ari gute abantu bakure kwizihiza? Saint Valentin. Mhm. Ngiye buranikereza ko Saint Valentin hora y'iminsi yose ku bantu bakundana. Mhm. Ntago ntago nekereza yuko ari umunsi twa tugomba gufata. Mhm. Tuka tukabagira nkaho ari nko kuri Noel cyangwa se bonane. Mhm. Ahubwo mufata nk'umunsi wo ku cyumweru. Yego. Yego. Kubura Saint Valentin bishoboka hakaba hari abantu basenga. Mhm. Ntago mfata umunsi tukajya gusenga. Eh. Yego. Wa ha hari n'ubundi. Eh, okay. Eh. Ubona byo ndabimenye. Eh. Bano bitse umutwe mwikaye ni karamu bano byo ndabimenye. Nare se ufite umukunzi? Njewe. Eh. Mwihakane. Mwihakane. Yoweshe. Eh. Barambujije kwihakana ndamufite. Uramufite? Yego. Utari latifu. Eh? Mhm. Rosa. Eh. Utari latifu. Scamu. Latifu we ntakigere ntago ari. Eh. Umukunzi ndamufite. Umukunzi uramufite. Kandi wewe Sevana turayemera. Ndayemera ariko ubyo nyemeramo bitandukanye n'undi wese. Yego. Hari ubyo nyemera ku giti cyanjye. Yego ntago byambuza kumushakira umwanya ngo tube turi kumwe tunaganire. Kuri uri umunsi nyine. Yego. Aha. Ariko ntago ntago ngundi bikabyo. Sinzi impamvu. Nyine hari abantu bakabya ugasanga amagifti bafunze ibintu byashyushye. Eh, ibyacitse cyane. Ntago nge ngikunda kandi ngira ngo nande bihurya. Ugahita ubibona. Ibi bintu nyine byoroheje. Bitajya kunza kwikomplika ngo mfunge. Nyine ni wowe ubikunda ariko si umukunzi wawe. Muri kumwe. Rero uzi ukuntu mbayeho. Njyewe iyo tugiye gukunda ndamaze ngo ngo condition. Kugira meze gutya na gutya. Nitwa Gaju Kevin. Nkunda ibi, nanga ibi. Niba wumva uri tayari. Tugorora umurongo. Umva utari tayari tubyihorere hakiri kare. Kubera aho kugira ngo nze wenda urugero nshaka ratifu. Kubera ko mushaka mwereke ko nta kintu na kimwe ntakora. Icyo gihe azaza ariko nzamubona byagahe gato. Ariko nimwiyereka ukundi. Akemera akaza. Bivuze ngo azaza byanjye byose ashoboye kubyihanganira. Tumarane igihe kirekire. Urukundo rwagahe gato rero ni sikamu ntabwo njyewe wapi. Ntabwo ari bwo uri gutaka iti. Ubwo nshaka. Ubu uwo muri kumwe ni mpaka kabisa mu rugo. None se si byo by'igihe bitari by'igihe gito. Imana ni igena ibyayo. Biba bitavuze ko ibyo ntabwo mbitekereza nonaha. Ako bidakwiye kumwe nyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu babitekereza kuko ko turacyari kwiyubaka turi abantu turi urubyiruko iyo ujya gutekereza urugo utaratekereza iterambere ryawe ku giti cyawe nabyo ni sikamu nabyo nta kigenda biba byakomeye okay none se rati watubwiye yuko uwo twizihiza Saint Valentin wenda nibaza ko bijyanye n'imyemerere yawe n'idini nyine yuko wenda muri Islam mutizihiza Saint Valentin ariko ntabwo bivuze yuko wenda harimo abantu badashobora kubatangana amakado n'uduki n'uduki kuko nyine kuri uwo munsi wa Saint Valentin wowe ushaka ufite nk'umukope ese cyangwa uramufite nawe ufite umu ni arahari Nihakane. Single. Nihakane. Gito basikamu. Abanyarwanda. Umufite mu mutwe. Uramufite mu bitekerezo ntabwo arara. Fite uwo muri filime. Yego. Nta muntu uhari. Nawe. Okay. Ku munsi w'abakundana usanga kenshi abantu barimo cyane cyane abahungu. Ubwo ndi bugarukwe kuri Kevin ambwire impamvu ahubwo akunda kubikora gutyo. Barimo barahamagara abakobwa barimo bababwira sheri uze kuza kunsura kandi uze kuza kunsanga mu rugo n'ibiki n'ibiki. Ubyumva gutyo nyine kamwe mushobora kufite n'abashuti batari abayisilamu. Nabo bayizihiza baba barimo barahamagarwa ku wa gata nyine kuri uwo munsi nyine barimo barabwira tumva. Sheri wanjye umunsi tugomba gufeta Saint Valentin kandi mu rugo. Wowe ubyumva gute? Murangiye ukuntu mbyumva. Wo ku muntu utari umusilamu wizihiza Saint Valentin urukundo kuba wakunda umuntu ntabwo bivuze ngo ni uko icyo akubwiye cyose uri bugikore tugikora ushobora kureba ukabona n'ujya mu rugo nyuma y'iyo Saint Valentin ashobora kuvamo ikindi kintu kuko imbaraga z'urukundo zibaho kandi hari igihe sometimes no kuzikontora bijya bigorana niyo mpamvu nagira inama abantu bazizihiza Saint Valentin niba ujya no kwifeta mugende ahantu runaka musohoke
muguri ibiryo murye mutembere mfatu amafoto y'urwibutso niba na gift wateguye uyimuhe ariko kuvuga ngo ugiye kumusura mu rugo ntago nekeza ko cyo kintu kigaragaza ko umuntu mukunda eh ikumba kubganye nyine niba nayifeta bazayifete bavuga ngo kuko nko ku baslamu ha umuntu wilaide kabwo twafashe na twafese wabaye ntago tubikorera mu rugo bari umuntu wo gutembera ukazenguruka aho ushaka hose ukagenda kwese kubikira idi abashiri nabwo barasohokana aho aba bishoboye barasohoka kagira inkuru ntago nari ngo numuntu yari twari kwirira ntawe nzi ko harimo nta gusa niri ndategwa no gutembera eh burya kumbe hari ho nakantu kajyanye no gusohokana nashye tukiri nabare nako byabaga bimeze wasevinga gudufaranga uvuga ngo buriya munsi nugera nzasohoka nicaka nzatege gende sina nabyo ariko nibura nge n'ahantu hashyashya kwa kwa nijye ushobora gusanga ari nabwo wabagubonye uruhushya rwo kuba wava mu rugo ngo ugiye gutembera ukajya uprofita rero ukajya kureba ahantu utaruzi cyangwa se warunaza ariko kuba kuri kumwe n'abandi ku munsi udasanzwe bitabigira ikindi kintu bihindura ubwo rero abantu bakundana nabagira inama kuzatembera mwanya mumara niba turi kunywa amazi araza gushamo no miza ndari ku murugo nta bintu byo kwishyura by'amafaranga biri buze kuza gutakara byinshi ya ya ndonga twavuze ngo umuntu ariko abyumva je uko niko nabyumvaga ntago nsupporting umuntu kwa yajya gusoka kwa yajya gusura umushere kuri Saint Valentin ngo musange we uko kenshi nta nubwo yakubwa ngunze mu rugo ahantu hari mama we na papa we n'abavandimwe abenshi ababikuvuga naba babibana kujyana mu ghetto se ghetto kubera iki se wajya muri ghetto kandi ahantu ho gusohokera heza hari muzasohoke muteze imbere nabari abantu ariko ni ikibazo cy'uko ari Saint Valentin ku minsi isanzwe nta kibazo wajya kumusura nabyo ntabwo njye mbona ko bikwiriye rati tubwize ukuri tujye kuvugisha ukuri turi muri 2024 turi muri 2024 ntabwo wowe wemerewe ko umukobwa ashobora kujya gusura umuhungu muri ghetto ashobora kujya kumusura umuhungu bakundana ariko nanone urabanza ukimenya ute wowe ku giti cyawe ukamenya ngo se umuntu ngiye gusura ndishobora neza ko nibura nabasha kwifata kuko abantu benshi niko njye mbibona abantu benshi iyo bakundana bafitemo urukuruzi bashobora kuba batabasha guhagarika no mu gihe kuko baravuga ngo iyo abantu babiri bakundana cyangwa se umugabo n'umugore bari ahantu bari bonyine umuntu wa gatatu uba ni shetani shetani bihari niba ushaka kubwira ngo bigenze kuriya kuko namusuye imyenda irashyushye wajya kugerageza utwenda twe abadeba n'ukuntu byari bimeze ibyo biraragira mukavaho mukajya no mu bindi ugasanga kandi ngo ratifa ntasura wabyumvise guhindura imyenda utuzi ndabaze ngira inshuti si kabo urabyumvira ukuntu ratifa ariko twifatira ibaze icyo kintu nyine kugira ngo mbakoke niba atari wowe byabayeho basi bafite izazi zikubwira yuko bagera ku icyo kigero cyo guhindura imyenda habaye iki habaye iki numva ko nyine ni rwa rwego rwo kugira ngo niba ugiye gusura umuntu unamwereke ko wisanze umwereke ko nyine umushari wawe ntabwo mutinya ndakwizera n'imiki urwego rwo kumwereka ko nyine wisanzuye ati kuri kwivuga nk'aho byakubaye nk'uwisanzuye kuri kubivuga nk'umuntu wigeze nko kwisanzura rimwe wadushyiraho amarido ikibazo cyane ntabwo urakinze ntakigusubije warisanzuye byeze rimwe cyane na rimwe urajyayo ngo wisanzuye reka tubishyire turaza kubibwira inyuma y'amarido duteza amafaranga
ayuwe na tipa we arisanze cyose mu kinyo wa film muri film tujye kwisanze eh okay kabisa ikungwa rijyageza mu rugo akisanze akicara muri salo rwose gahita kwita bagakabutura kawe n'agapira uwo yajya twije kwisanze byajyanye n'imyenda akareba televiziyo akajya muri sala amanje akarya so wabisanzuye mu rugo wacu kandi dukundana so wagiye umenya kwidefanda shere shere wawe nta kigenda mbese kamba shere wawe nta kwazi kwidefanda aho baba na gushuje imyaka ara ubwo icyo ukoreke bitubaza kwaza mama banza kubaza mama kama permission ukagira inkuru ukamubwira rero mama atabyemera tayari ni wari kumba mure sura mubanze ngo iki tuvuge ibyo bakobwa tubanze ngo mbwira mama nirewe cyangwa se mwaramutse yego iyo nje mfite umutima mwiza atavuga ubwo se ni ibiki waciye noneho mubyeyi urumva mpita mutambika telefone ubundi telefone njya mu wuru pepa y'umuntu agahita abona ko harimo umuntu iteka ryose ubundi yafashe iyo umwegera ahita afata telefone yawe agahita abona harimo umuntu icyo gihe mba mucecekesheje byihuse agahita ambwira ngo umukazana se mubwira amubwira nyine gutya na gutya yigana nawe najya kujya kumusura kabanza akagigira nkatera injuga karangira nyine ngiye ukarangira kwemereye muri ababyeyi b'abamama iyo ugeze mu myaka nyine 20 na tandya kuvuga tereka nkireke cyisanzure tutazakora amabara kubera nyine kiba kigiye cyihishe mukabijyaho inama tukabijyaho inama akakugira n'inama se akakubwira ati nugenda mu ngo wanjye uze kwitwara gutya rero mama ni pasiteri ubwo bigenda bite mwanjye ni pasta biba bigoye ndabyibaza ahita gutera n'ingingo zo muri ibiri wonde ugatuvuga ute ahita ufunga kidore yababa we kuko biba bigoye noneho ukamubwira ok nta kibazo nyine ngenda umuhungu wawe waranyibyariye imico mfite urayizi hari uburyo ngomba kuzitwara kandi uburyo nk'umubeshyi yego nishaba nuko ikigana atazakibona nicyari amahirwe pe naho ubundi aba ari kwisomera bibiliya gusa nyine tugarutse kuri icyo kintu kwisomera bibiliya tugarutse kuri icyo kintu nyine cy'abahungu basaba abakobwa kuza kubasura njye ntekereza ko umuntu akora ibintu mu buryo bwe none se hari abo ubona n'ubundi mu mihanda bari gutembera none se si hari abajya mu magest house kandi bataye mu rugo iwabo mu mazu yabo aba se baba bagiye muri guest house gukora iki kurya amandazi ndabizi se nawe niba uri kubabaza sikamu rero buri wese abikora mu buryo bwe kandi buriya nubwo ratifoyenda yavuze ngo kujyayo kuri sevrant arababujije ababujije kuri sevrant ariko ntibabujije indi minsi yose kuko njye hari abana nzi araza muri geto y'umuhungu akahamara icyumweru kimwe icya kabiri akikubura agataha mbese ubwo muntu kuri sevara ntuzamubwira ngo ntuzahagire kandi ko ari byo byiza mu rubyiruko ahubwo ku mugani ntabwo tuzajyaho twambika umuntu ikiziriko ngo ureke ibi ahubwo wowe uzamubwira umwereke ingaruka umwereke n'inzira nziza we yihitiremo ikimukwiriye yego okay noneho reka tubivane wenda kuri sevarante reka tubizane mu buzima busanzwe wa mugani abo bakobwa nyine ntabwo nyine kubera icyo babwira ngo kubera icyo mubabwira ngo baze kubasura mu mageto icyo kibazo mu buzima busanzwe apana ibya sevarante kubera iki ko kinywera amazi yanywe rwose ngo ari agacupa karahari k'amazi ikibazo ni hatari wiwe muri mama ntabwo azakireba ari kwisomera bibiliya nibwirira ni ukubera iki mu by'ukuri gusa ntekereza ko hari abasore
bashaka portage. Mhm. Abantu bakuru nawo ndi uje kubisobanura detaile. Mhm. Urambira aho muri make. Ashaka profit iki? Okay, hari uvuga ati hari abantu bagera karakteri bakavuga ngo ngiyewe n'umukobwa niba duhave in the sex. Mhm. Ndugo rukundo. Yego. Yego. Kandi koko kuri ugasanga nibyo aranabyubahiriza agakomeza kanamukunda. Hari no bavuga ati tagete niyo bigeta birangira. Rero ntago bivuze ngo bari baza mu rugo babaje kuganira gusa. Ku mugani wa Latifa buri abantu babiri bari kumwe positive na negative byange bikunde hari rukuruzi birimo hagati yabo. Rero iyo ni ntago ishobora gutuma bya bindi bitaba. Byange bikunde birabo. Niyo habayeho umwe kuvuga ati ndanze. So wakanga isaha ya mbere ya kabiri abaho ngo hano hanze baze guhatiriza. Akabati ndapfuye ahubwo ni ngombwa ati saha pe kandi kamu. Nyine bikarangira ari gutyo bibaye. Ariko iteka ryose umuhungu akubwiye ngo nsanga mu rugo wowe mukobwa bibaye byiza wabyanga wakumva witeguye nyine ukabyenda. Ndumva wakumva witeguye ko kiri niba kubwira izo aferi ugomba kubyemera ukagenda. Niba wumva ko izo aferi utazikozwa ntuzajyeyo. Ariko niba wumva nta kibazo uzagenda kubera ko ugenda umusore. Na bagenzi banjye b'abasore hari n'abankuriye bambanjirije urumva abasore turaganira ntabwo wavayo ibyo bintu bitabaye biyangana nyine mbameneye ibanga nese keve ubu ngubu ntabwo bwaza kugusura koko ngo atahe icyo kintu kitabaye njyewe nyine waza ariko ikibazo mama ya abanaye mama wadahari hashya bashiki banjye bunge mvuka mu bakobwa gusa. Oya reka wadasa sha kwa wadasha gucunga bose badahari. Bose badari nka guhamagara. Eh. Sho matema sinzano aturuka muri raro. Nese keve. Ubu mwese ubu bari kuskami. Ubu ntari bwo kutwifatira. Muri raro rugo. Ah. Bari komeye. Ni hajya habura umuntu. Ntajya habura umuntu. Nese ubwo baye wowe. Ubigenzo. Ni mimbohe. Mimbohe. Ariko gusa ndi umusore kandi nambaye umubiri. Yego. Aho niho ndi gushaka kumbwiza ukuri. Uri umusore kandi wambaye umubiri. Eh. Naratifa itambwira. Naye ni umukobwa ni inkumi kandi yambaye umubiri. Mumbwire ukuri. Ariko njye namenye wa mugani nuko njye ibintu byanjye. Ndabanza ngatekereza nkoresha ubwo nkurusha ibindi byose. Wenda ratifa warabizi. Ushobora gutekereza ese. Uyu mukobwa ndamutse mutenda. Kandi buriya Rose biragoye kubona hari abahungu wenda tuvuge reka nifatire urugero njye hari ukuntu nteye ntabwo nshobora kukubabaza mbizi ko akababaro ufite katurutse kuri njye sibyo ikindi kandi nanga ikintu gituma nkoresha ubwonko nyine kugeraho bindenga icyo gihe bituma naga mpita nkora ibindi bintu ntateganyaga gukora bibe byiza cyangwa se bibi kugira ngo ndi nikure muri icyo kibazo nje rero iyo ndebye nkasanga harimo icyo kintu gishobora kuza kubaho ndagukwepa niyo waba ari wowe nkeneye ndagukwepa mpaka nkagukwepa nkategura akazi kadahari nkategura ahantu nzazindukira mu ruzinduko na meri nkagutegura koko kuko urugero rwose akoga benshi basigaye bambwira ngo ndi umuhungu wa mama. Uri umuhungu wa mama kubera ukuntu wari wabwira ngo ngujye mu rugendo na mere. Ntiwaga ni oya mere aranyeneye. Ntabwo njye kumfasha ntabwo nzaboneka. Ubwo ni cyo kintu uri gukwepa? Yego. Uba uri gukwepa kuryamana na we. Abakobwa b'iyi minsi babaye sika. Nahise reka nkubwereke. Ubu wari wakwepa imyaka yawe yose kugeza ubu ngubu. Ubakwepa bakwepa. Iki nabakwepa. Kamanzi. Kamanzi. Niyo gahunda. Uku ni ukubera ni ukugira ngo ni ikibazo cyo kugira ngo utazatera inda umurage nicyo kibazo cyonyine ariko buri kintu cyo gutera inda ni ibibazo erega inda si igisebe urwara ngo urapfuka ngo kizakire umwana ntabwo ari imvune uhambiraho amabande ukarenza y'ipantaro ugapfukirana byange bikunde inda ni indi iragaragara kandi imara igihe kinini
umwana nawe yavutse avuka ari amaraso ya niyo wamwihakana byange bikunde niyo wasaza aragukurikirana rero kandi buri hari ikintu kimwe njya nirinda nirinda nyine kuzabona umwana cyangwa se umuntu dufitanye isano akuriye mu buzima butari arirwa n'undi mubyeyi utari se cyangwa mama kuko icyo kintu ni igikomere kandi biravuna tuba dufite ama experience cyangwa se mu nshuti zacu icyo kintu ni igikomere cya danje kiri no mu bintu nyine bituma mvugana no ibintu bitazaba ngombwa kubibaho yego icyo kintu ni nacyo kibanze icyo ngicyo ugitekereje tuvuga uti cyonyine iyo nyitekerejeho kuko roza nabanze ari abana baba bari muri ubwo buryo yego sha ni benshi ane mama ngira inama nyine abasore kandi abenshi bakunda gukora ibyo bintu kuri Saint-Valentin umva ubu hagiye kuvuka abana nka 800 nyuma ya hari ikintu kimwe nzi neza biriya bintu biba biturika nk'amasazo igihugu cyari imbuka ibikize ibice byo biturugurika nk'amasazo biriya bintu biba bintu zitateganyijwe biba bintu zitateganyijwe afate ku muntu igihugu cyahura n'ibibazo leta yahurura rero nyine abahungu bagerageza gukora biriya bintu ni ukuri bajye bagerageza niba nabigerageza banirinde kuba nyine batera abana b'abakobwa inda zitateganyijwe kuko ari we umushyize ku muhangayiko ari n'uwazabyara ni ibibazo keretse uba ufite gahunda uvuga uti gahunda ni ukumugira umugore nabyo ntabwo ari byiza kubera ko buriya umubyeyi wareze Latifa agiye kumva Latifa aratwite nyine biramutusha mwaza nkamubwira ngo ndamutwaye nta kibazo yumva ko mu ruhuri uyu mwana ariko asigarana nyine ka gahinda ko ku mutima ko kuvuga ngo umwana nareze ese nta n'agaciro amesheje mu bandi babyeyi yego rero abajama ubyirinde kabisa ibyo bintu se burya kumbe burya muramba munabitekereza ibyo bintu hari igihe tuba tureba tukabona nta kintu mubyumva bamwe mu bundi mwana kwa pasiteri kandi uwo mpamvu we niyo mpamvu ubwo ngubwo none se eya ariko wagiriye inama nziza kuve nibyo none se ati wowe bibye cya kibazo cy'insubizi nawe wowe watubwiye yuko batakwiriye kujyayo kandi uri umukobwa kandi wambaye n'umubiri wowe nyine ubishoboza iki ushobozwa ni iki ikintu bishoboza kibinshoboza muri aba mwanjye niyo wajyaga ugatubwira ngo umukobwa niwe wicunga umukobwa niwe wimenya rero gufata umubyeyi wakugira icyizere kingana gutyo at the end ukamukoshona biba ari ikintu kibabaje cyane kuko buriya nk'uko Kevin yabivuze ababyeyi b'abamama nibo bantu batuma tuba abo turi bo kuba wakora ikintu kibabaza amarangamutima ntabwo ari ikintu umuntu yakishimira ikindi nanone gituma nkanjye nk'umwana w'umukobwa icyo kintu ngomba kukirinda buriya tubivuge nanakoresha ikinyarwanda kera simbizi nta kibazo iyo umwana w'umukobwa abanye n'umugabo akagenda akiri isugi hari agaciro bimwongerera mu rugo rwe kuko uba utandukanye na wa wundi wagiye akazenguruka akajya muri ba Peter na ba Claude na ba Kevin bose niyo mpamvu rero iyo wifashe umanzi bw'abakobwa bukomeye ibintu biracika rwose turagushimiye Kevin komerezaho iyo wifashe buriya njye no mu bintu bijya bituma ngira n'izo kuraje bavuga ngo hari ibintu abantu kenshi baciye byari umuco ariko mwiza hari ukuntu najyaga numva ngo kera ku muntu yashakaga amashuka ye ya mbere ijoro rya mbere ry'ubukwe akayohereza iwawe niko byagendaga kera niko byagendaga kugira ngo batange iyo puruvu y'uko koko bajyanye umukobwa cyangwa se bahoda bavuga ngo bazabigarure ntabwo bose babigarura ariko iyanjye njye nzayohereza iyo wabuza nibyo bituma mpora mvuga ngo hari ahantu ngomba kugarukira reka tuzayizana hano kwa ngomba kuzayohereza mama wanjye iyo uzayohereza zayohereza mama akutwa n'abana bari siyazane hano kuri kugira ngo tunabirebe tubimenye kuko tumenye yuko ngo ratifata tubanize uzi ko ushobora kuba nabyo kubasikaminga ariko icyo nicyo kiba gihari
ba mama wacu rwose aho barahubwo babyumve much respect wow nibo batuma buriya akenshi uzararebe abantu bajya basa nk'abagwa icyambere hari kuba batahaye agaciro mama we ngo amenye ngo mama wanjye ni umuntu ki mu buzima bwanjye kabiri hari kuba nta wabafite yego kavuga ngo niba mama ariwe muntu wangirira muhwe mu bantu bose kubari kuri nose niba dahari niye mpamvu mfite kuba nakitwara neza ibyo ngiye mbona ko nabyo bi wrong ahubwo bikwiriye niyo mama wawe yaba atariwe ugomba gukora ikintu niba ukavuga ati nubwo njye ntamureba aharyamye arandeba kankora ikintu kimuhesha icyubahiro none se nkurikije ukuntu ndi kubumva wowe na Kevin njye kwita kamati kwa kwa kumesha kubyita nakubira n'iki nkuri kintu kuno mwese murimo kubivuga ndi kumva ko impamvu mutabikora cyane no kubera ababyeyi banyu yego no kubera donc ntabaza mama ntabaza mama yego cyangwa ni ku giti cyanyu donc we kubyo uvuga uti nyine iki kintu wende ntago kimbere nk'umukobwa nkanje apana nkama nyine kugira ngo ntababaze mama hari ikintu kibaho kikaba nkimbarutse yego buriya mu buzima niyo mpamvu nakubwira ngo niba unafite na gore shyiraho ikintu cy'umwihariko kizatuma icyo kintu kigeraho nshobora kwitwaza mama wanjye kuko nzi ko ari umuntu mpa agaciro mu buzima bwanjye mvuga nti mubabaje nanjye naba mbabaye nkamugira impamvu yo kugira ngo ntaba natana yego yego okay nawe niko bimeze Kevin nje n'undi nizangingo ebyiri iyo kuba ntashobora kuba nazababaza uzankomokaho cyangwa undi muntu na mama wanjye ibyo bintu yego so kuvuga ngo nuko twambaye umubiri kandi turi abantu kandi mu by'ukuri icyo nicyo cyangira ngo ku bantu basenga enda nigiye kubyiherura kandi barabiduhisha ibiki Adam na Eva hari itunda bari bari babujijwe muri Eden. So reka turijyane n'ibyo bintu rero. Aha. Nyine njyewe turi abantu kandi twambaye mu yego. Icyo ni nacyo cya Imana yanga cyatumye umuntu ava no muri Eden. Sibyo? Rero ngendera kuri twa tuntu nyine mama ababyeyi baba baraduhaye buri ariko mubwire. Hari abantu banenga ababyeyi babo ngo papa ngo yaradukaniye ngo aradukanira ariko hari imyaka ugeramo akakureka ya myaka rero ugendera kuri cya gitsure yagukubise ndabihamye ijana kuri narakubiswe uzira abakobwa nariye uzira dukobwa njye ni ukuvuga ngo ya makosa nakoraga narakubitwaga noneho bansanga nibeshye nkareba na televiziyo irimo umukobwa n'umuhungu banejyana mfitanye ku rutugu nabwo nkakubitwa bivuze ngo ibyo bintu tubikuriraho ugakura ubizi ko ari bibi iyo bakuretse niyo ugerageje gukora ryakosa kuba byanga aririnda kuba akabavuga ati ibi bintu noneho bimenyekanye famiye yanyuyego so rero njyewe ibyo bintu mbifata nk'impamvu niyo wenda umubiri ushaka kunganza mbishyira imbere navuga ntazababaza umuntu uzankomokaho bityo mu makosa yanjye cyangwa nkababaza umubyeyi wanjye n'igihe yataye n'ibyo yantayeho kugira ngo ngane gutya biraryoshye atuka kwakira abajeni bagana nk'amwe nyine bashaka guhamya yuko rwose isi itarabanduza kandi n'aba bagenzi banyu bari hano hirya bari hano turi kurebana bari kuvuga bati ibyo batwifatiye ati batwifatiye kuko bari imbere ya kamera ariko njye ndi kumva mbizeye ndumva nizeye ko nyine mutari mu murambere nta mpamvu none se mubona ari ihe mpamvu ituma nyine uyu munsi umuntu kuba avuga ko ari umwana mwiza wambwa ni abantu bumva yuko ari ibinyoma kubera ko dufite abajene benshi nyine ibyo ngibyo batanumva ko ari n'ibintu byatari batarimo ko ari ni iyo murimo muganira nabo kamwe murabafite murabazi iyo murimo muganira nabo nyine babwira ko ni icyo kintu cyabaye gituma nyine ku mwana mwiza bijyo bisigaye ikibazo nge rero ufite benshi muganira buriya reka mubwire umuntu akora ikintu kubera ko gisanzwe kimurimo nagendanye n'abantu benshi bakoresha ibiyobyabwenge nareranywe nabo
gufata uburere ngenderaho birabananira nakoranye nabo nabanye nabo ariko ntabwo nigeze ngerageza bitewe n'iki rero biriya bintu iyo ugize umutima wo kubikora rimwe ryonyine ibihe by'ibyobyabwenge haba ibyobyabwenge haba nazirangiza umbizini zo mu rubyiruko yego waze tuvugaho hejuru biba byarangiye niba babikoze inshuro rimwe bahita bagukomereza niko bakubwiye abo bari bangenzi bawe nyine ngenda ngerageza gukura experience y'abantu nyimorana nabo ntatekereza rimwe na rimwe nkanabaza kimwe nuko buriya mfite aba anko cyangwa se abantu bavukana na papa twisanzura nabo bya danje urumva babaye abasore ndi umwana umaze guca ubwenge aho bagiriye mu ngo ndi gukura urumva ntago dufatana nk'ababyeyi n'umwana turaganira bakakubwira ati ibi bintu nyine ni ikintu utabasha gukumira ugikora rimwe wikinira cyangwa ususeka kikakugira addicted kandi ntago ari ikintu cyo kureka naba buriya n'ibiyobyabwenge bakujyana muri rihabu bikagabanywa ariko yewe sikamu we biriya bintu ni sikamu mbi ni kanseri rase ntabwo ujya ugira amatsiko njyewe uvuga uti nibyo nahereye nyine kare nkubwira ngo turi abantu twambaye imibiri iyo ugize ayo matsiko iyo ngize ayo matsiko nshyira za ngingo imbere njyewe ngenderaho ziriya ngingo erega urumva imwe ushobora kuyirinda no gutuma mama wawe atari buze kuza kubimenya ese ntufite abandi basore bafite za gato ushobora kujyayo bakaguteza baca umwuga ni mu kinyarwanda ngo ntawe utinya ishyamba atinya icyo bari buriye aha mwahuye mute ibyo shyamba wahuyemo n'andi hari indi ngo nakubwiye ngo njyewe ntabwo nshaka kuzababaza umuntu uzankomoka yego ako kababaro ndakazi sorry ubwo rero oya ibyo bintu nyine mpita mbibanza imbere nkavuga no ikosa yego ntabwo nagerageza ntabwo abigerageza nibeshye nkanacikwa nyagasani we nabanza nkabaza mama ariko nganyumva yakoze amutse n'umwana akaba afite imyaka ingahe oya imirenge narayirenze imirenge warerenze uracyari muri izo none wabanza ukabaza mama uti se mbigenze nde ibi bintu uko biri kwanga mbikora nubwo uhita uvuga ngo mu izina rya Yesu nkahita mvuga ni ndambaye ndagiye horoshya shakeve murambanize mwa bana ngo nibeshye nkabikora we cyangwa wibeshye urabikora uhita uvuga uti mana yanjye tubazongere nibeshye nkashaka kubigerageza no kubanza nkamuhamagara ko biri kwanga mu bye ndabizi ntabwo yambwira ngo ihangane ngo nyine ngo birande amakecuru nawe katarese kamu muzira ngo uhita mbuza kandi nyine ndamwubaha kandi ndanamukunda iki nambwiye ngo no mbizi ko ari hoya kubera ko hari ibintu yagiye ambwira mu myaka 18 19 mwana wanjye mbabarira ibintu bireke nyine ukanga ukabikora deja nyine ubu ngumba mvugana imana wansubiza muri kiriya gihe akamboza nabireka ubwo rero nyine iyo ntekereje kuri icyo kintu cyangwa se najya gukora ikindi kintu icyo ari cyo cyose akambwira hoya tansubira mu buriri nk'ibizamira gahunda y'umunsi ipfuye ubwo nyine icyo ateme nibuza n'umugore bizagenda guteka ubwo nyine n'umugore cyakora ajya ambwira ati amahitamo y'umugore wawe azaba arayo nawe kubera sikamu uzabyihangane se wa mbere waba urumvise ariko ntuzanyinjize muri izo feri ntuzabinyinjizemo nitugera arambwira ati urugo rw'umwana wanjye ruva rukagera nzarugeramo mfite icyo muzaniye urugo rw'umwana wanjye ruva rukagera nzajya mpuzwa nawe n'ibibazo bye cyangwa se ambwira ndagukumbuye ntabwo ngiye nzamuteza ibibazo kubera ko nyine nibyo nakubwiye ngo ntawe utinya ishyamba atinya icyo bari buriye nawe ashobora kubizo kesi nyine hari aho yagiye agonganira yego
ubwo rero nge ntekereza ko buriya Imana ikora n'ikintu hari ikindi iri kurinda so so kukuyemera wenda ratifarabize nge keve telefoni zimamagara z'abakobwa ku munsi nzigira ingano eh akobwa aragukunda ntago mbizi Nu am nici ciganie. Kevin, Kevin, urakavuze. Au cum gawa gutesha jumut. Nago, nini nago, bine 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 vuz. O ane bine vuz e. Are coni nene. Au cum gawa gutesha. Eu anza cu bandi wa monu. Uta gender a curib jobin. Aro monu a bine, un din coni mua corabuza eta wa andura sida. Na, gender a cuva nara andura sida. Ani nga kora buze to adura sida rura bibwiye ndi. Buze no debwiye papa cha. Ejo rura gune narabyumve. Ni mu. Ni mu. Zugu nda ko nyine byaranze. Akwera mu babo. Tye katri yo kubira. Nawe bara bakobwa no no. Gusa nange nyine. Iyo nagira. Iyo naza kugira ibyo bintu. Bitewe nyine n'abantu mba mbona hanzanga na sosiyete tugenda aya twari tuvuga cyane mu kaba karakubise ba kaba karabaye wow rati nk'ubugize ibyago ugashaka umugabo ese undi harya uguretse kuba uretse kuzatuzanira amashuka umugabo we wowe na boyfriend umeze nka kebe utarigeza bishana jana mu cyangwa ushaka ufite experience ufite experience ufite experience buriya ntago navuga ngo nshaka ufite experience cyangwa utayifite uko nyine utabizi ntago ubizi ntago wamenya ko yabikoze nayo cyangwa yabikoze neza uwo Imana izaba yangeneye cyangwa ukaza ukantu uvuze se kamwe ari kuntu se Tu rekuko se senga twakwihaye. Eh. Mhm. Eh, bikoze neza niya tabikoze neza nagwa poko. Mhm. Dabe ni wamona neza na nabi. Ngahanyu ndabimenye no. Kaina gwarubise. Se kwibaza mama. Oze kwaza poko. Ya vuga ti sitambe vuye no ne. Muze kwaza mama. Ya vuga ti sitambe vuye no ne ko wanuburi. Mwabana aho muri bitangaza eh wambira wowe nuramukugize wowe ntawe urumva warifashe wa mwana mwiza ubuza urashaka kumeza ute nashaka kuwifasha cyangwa na ufite experience kugira zakwigisha buriya rero Rose biragoye ibice bikoje byaragoranye muri iyi minsi ahubwo hari igihe njya mbona nkasanga n'ibyanga Ah, nzabanza biragana kubicamo. Bicyo zacamo. Kahore. Nyine na kunsina kubye ko ntekereza se kurusha ibindi byose akoroma. Sizing itu yatumva ngo hari ngo zasenyutse kubera ko hari ibintu bitanogejwe neza. Sibyo? Eh. Anje ruzasenya. Uzabanza ubukare kandi karabaye. Ndabivuze. Simvuze ngo nange ruzasenyuka. Uyo mwana rane nagushimye. None bivuyemo. Hari ukuntu umuntu akubwira nyine tuganira n'abantu abubatse cyangwa se abakuze kare ko mukumva nk'umuntu papa arakugatira wa mwana we nutishima mu busore bwawe uzakenera kwishima wubatse urugo kandi icyo gisi kizabugezemo uko baba maratwe bakabahaha murari tugomba gukomora ku mpinga se y'abantu yego Mbere se uzabigerageze mbere kugira ngo umenye ibyanjye. Ibanze bicimo. Eh, wese wavu kigufi gifite ibibaraga cyane ari iki? Gusa impamvu nayo mbivuze nyine hari abantu bura tuba twateye amabuye. Umuntu uba wumva ko ari gutyo biba bimeze. Ugatuma yiheba dizi. Nawe mba mbivuze ni ukugira nayo nyine mugarure muri mu bwuyunge. Nyumve kashyigikiwe. Okay, umwana n'umunyametwe. Uyu mwana arabeshya pe.
gusa biba bikwiriye nta iki kiba gikwiriye bakwiriye biba bikwiriye gukubita ku mpande zombi ugafata kumva ko bigomba kugenda uko no kumva ko bigomba kugenda uko uhanyine wowe urasha wowe ariko ubundi abagabo cyangwa se abasore turemwe navuga se buramuke turemwe mu kuntu gukunditswe cyane ku bagore cyangwa se ku bakobwa gute yego kuko buriya biragoye kubona umugore wacinye mu mugabo ariko biroshye kubona umugore wacinye mu mugore na experience mbifiteho ariko nyine tugenda tuyibona hanze aha ngaha biranavugwa kenshi umugabo aremye muri karakteri yo gukunda abagore bose abonye kandi ashatse niba mbeshya muri comment baze kutubwira sibyo umugore nawe aremetse muri bwa buryo bwo kubaka urugo ku bantu bashatse bavuye mu busore bavuye mu buzima bwanjye barabizi cyane kubera ko akubwira ko hari ibintu byagiye ku murongo ari uko ashatse yego ariko umugore nawe wacenye mu mugabo rimwe urugo ruba rwarangiye ariko umugabo we yaciye inyuma umugore urugo rurakomeza kubera ko n'uwo muciyeho inyuma aramubwira ati witonde mfite umugore n'abana ndubatse icyo kintu aguca inyuma uwo yagucanye inyuma nawe akiza ariko umugore tubigarukeho icyo nashaka kumvisha ni uko nyine turemetse muri ubwo buryo ariyo mpamvu ibyo bintu iyo utabiciyemo mu busore bwawe iyo ugeze hariya umaze kuba umugabo ukenera kumenya ngo kanaka se buriya we bimeze bite umukobwa wese ubonye akavuga uti afite iri tandukaniro wamaze kugera mu rugo nibwo kuba bufite yuko niyo mpamvu uzabanza ukabicamo se mama niyo mpamvu batubwira ngo iyo utabiciye muri umusore njye mbifata nk'aho ari iterabwoba babankiraho ko nzi kwikontorora ntabwo mbasikamye kore kumva yego niyo mpamvu batubwira ngo iyo utabiciyemo mu busore hari igihe kigera ukabicamo wubatse urugo kandi icyo gihe ntabwo ari cyo burimo waragiye kubaka gushaka iterambere buriya nubwo nkunda mama wanjye cyane Prophète Jean Pierre yigeze kubivugaho aravuga ngo uta mama wawe ugasanga umugore bivuze ngo abasimbuye mama wawe ababyeyi ntibibababaza ariko niko biba bimeze umukobwa buriya abahungu dukunda ba mama abakobwa bakunda ba se umukobwa uta papa wawe ugasanga umugabo icyo gihe rero iyo ukase gutya ugatayanzira ugashaka gukora bya bintu wagumye gukora mu busore bwawe uba umeze nk'aho uri kwangiriza ibintu nyine wubatse wahereye kera ariyo ntumbero uvuga ati nzubaka urugo rwiza nzashaka umugore umeze ukunda mbere abana bameze uko bazakora ibintu bazigaha n'aha nyine uba warapuraninze poroje yose y'urugo yego mu busore bwawe rero iyo ibyo bintu uhuye nabyo uri umugabo wubatse tayari bya bintu byose wapuraninze kuva mu busore bwawe wavunikiye biba bibaye imfabusa abo tubagarukire ariko nanone bitavuze ko ibyo bintu wabigenderaho muri iyi si nitwe tugendera uko dushaka kimera sibyo nibyo njye nshobora kuvuga ni ntabyo nkoze kandi nimba n'umugabo ntabyo nzakora iyo ngiyo ikaba intego niko simeze ngiye kuri njye niko imeze wowe kuri Kevin wowe niko umeze njyewe Gaju Kevin niko ibyanjye bimeze niko byesitaye hano ni kimwe Kevin we ku giti cye ari kubona ibintu akabona ni byiza kuri we ariko ntabwo ashaka kubiba izo mbuto ngo abwire na ba bandi ko nabo iyo nzira yafashe nabo bayikoreye urimo urabarema agati mu bintu bitari byiza buriya iyo ushaka kumaramo ikintu umuntu ntabwo uratipfa nakubwira ngo va muri filimi aka kanya njye niko meze ahubwo nshobora kuza ukambwira uti akosha uyu munsi kuri seti byagenze ntumve ni aya uku ni kudura ibindi si ubibona se n'ibindi biracyaza nyine ngenda nkwereka ibi bigake gake wowe gace ukabya bintu warabyikubiyemo buriya ni nayo mpamvu iyo tukiri bato umubyeyi akakubwira ngo ibi bintu bireke ako kanya wumva kakwanze
ariko iyo bisohotsemo ravuga ati cyuburyo umubyeyi yari yandi ari ibintu byarese kama kabisa none se kangwaze Kevin nyira wagi ugikwe kibazo cyarirwa kinsubije uko kiri wowe umva wifuza kuzashaka umukobwa wifashe cyangwa umukobwa ufite experience igisubizo ni aho hagataho habiri ndewe ndashaka umukobwa wifashe kubera ko buri umugore gucinya mu mugabo biragoye bizu wafashe ratifu Sincer, sim, vite să se schimbe, unde e unul să se afatanie, pastorul ia vamuita. Oi, acum nu ne mugă să intre o mugă, o mategie cu scara. Indu. Cango să tu cabire. Indu indu. Tu cabire cu raguțe de sânge. Voi să cabă cu bani. Nu avem nani, nu avem nani, nu ați văzut. Ela e le contente. Ok. O grum vrea să cum mă cobgă eu fașe, eu nu aș cum muhungu. Alco, rati, har joi na gon, nu e na condiție. Wapfa kuba ari uw'Imana yaguhitiyemo. Condition nagaruka kuba ngo Imana yamitemo kuko Imana kuguhitiramo wabigize mu rugo. Hari ibyo wawayese cyangwa nawe ufite ibyo ushaka yego. Nge ibyo nsaba Imana ntago icyo kintu nagishyamo kuko nta n'igihamya nzakibonera. Niyo cyane aba sinabimenye. Wabishobora kubimenya wabimenya ute? Nsabwa rero ati ko wihebye kuvuga. Nagaruka yadashaka ko wabimenya. Wabimenya ute? Wahoze wanyihaye. Nawe ndi kubona udashaka gushimangira yuko urubyiruko twifashe tukiriho. Kandi abahungu ba Kevin bahari ntabwo nshaka kugira. Kandi na Brandon urabizi abanza kubaza mama urumva ngende ndakerekana ko abahungu duhari. Njyewe iki ndi kuvuga ntabwo mbizi wenda ubwo abantu bakuru baraza kutubwira ariko nakoze numva ko uyu mugore umukobwa wabikoze ku nshuro ya mbere agira ikimenyetso kiboneka ariko ntabwo ndumva bavuga ko n'umuhungu kiba gihari ku buryo ushaka kubisenyera ukavuga ati uyu muntu ndanamubonye wabibwirwa iki icyo nsaba Imana gasitori kibiki yo nk'abana Hagastori nigeze kumva umukobwa yajyaga abwira umujama ngo happy ngo ntago ndabigerageze ngo mpaka dukoze ubukwe pe akamuturaga yenda kumwe kurya umwana mwiza Umujama aragenda gusigira amarangi umweru mukara ubururu. Aya siga hehe. Ntabwo nshaka kubivuga ibyo bintu. Uri kumva? Noneho umunsi w'ubukwe bigeze ngarangije nyine bageze muri gahunda yo kubaka urugo. Umukobwa ati cyamaye. Muzo nabonye. Umwana ni umusazi. I'm not around. Naje nago mari. Uyu buno ko uyu wabaga ni wawe. Ntabwo ni wowe scam. No, undi nje nyine akurat ifana warabizi. Ndi umuntu ukunda gutera blague. Ndi n'umuntu nyine ukunda kuba mu bantu baganira cyane. Cyange bikunde. Nk'umwakteri ntago wankunda ntabanje kukwiyereka. Yego. So rero n'abantu mwe ni muntera amabuye. Niba gutera amabuye. Ariko nyine mba ngira ngo tuganire kuri ibyo bintu biri ahantu hose. Kandi dufite abakobwa beza dufite n'abahungu beza icyo gihari biranashimishije ko muhabwa uzashaka ikintu ukora ku buryo umuhungu uzakora avuga ati abo bakobwa bose nabonye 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 umeze nka uzahita umufata ndabintu turabivugira inyuma y'amarido kuko ntabwo ndi kubyumva nasaba kuza kunsobanurira cyane yaba ari ngende guhora mwazihuriza uzi yuko ubwo ko aba bantu murimo murashaka murimo mufite icyizere cy'uko muzababona ibyo ari byo byose abahungu bawana abahungu turaganira na Kevin ntabwo mvu mwizeye ntabwo namujajinga nkuko natangiye mbivuga ariko nawe nacira urubanza kimwe n'uko nanjye hari abashobora kuzahira bakate imboga yatubeye imana niyiza ukuri kwanjye nayo ariko nanone iyo bigeze kuri iyo ngingo n'urubyiruko tubona hanze aha tutinyamo yo ariko uzajya ubisaba kwa Nyagasani abo bantu bose barahari barahari bako abahungu turaganira kandi tuganira ibintu byose ari na mpamvu ushobora gusanga hari experience mfite ariko ibyo narabiciyemo nuko mba naraganiriye n'ababiciyemo iba baragiye bakuganiriza kakubwira byose uko bigenda kuko nk'ubu wari umubwira ati ako se ubu nurajya nawe yawe shawuriye badge
akware gutya nsubira eso mbwe ntago bagatuka eh nyine turamadaje ureba ndi daje imbere y'abantu imbere y'abantu benshi imbere y'abandi bacamo wabavuze ati kadaje hari wowe ntago gutuka rati ikiza gihari kuri nge we abakobwa atakwata gusi wowe hari ikintu nakuzanye narasetenza mutwanje babavuga ngo umbwire wo mugendana nkubwire urewe mu bantu tugendana ndi mu bantu batagira inshuti nyinshi nke yangira duhuje imico ntagashobora kumbwira ikintu nk'icyo ngejo ikiro nicyo nashobora gusubiza yarakubajije yaratubajije ngo ese abo nshaka nzababona ese wowe wabushaka uzababona uzama kuba muhuje imico nanjye nguhita ubu duhuje imico hari ikindi kintu nanone aho ngaho ntaremera neza kuko hari ukuba umuntu yarifashe ariko afite indi mico runaka mutahurizaho kuba umuntu yarifashe ntabwo numva ko riri mu shingiro yego ariko ntabwo ariyo final decision yo kuvuga ngo umuntu azagira urugo rwiza ashobora kuba yarifashe ariko afite ibindi bintu by'imyitwarire utashobora niyo mpamvu iyo ugiye kureba ntabwo ureba ikintu kimwe ureba ibintu uba ufite liste y'ibintu byinshi wapanze ukareba umugabo wapfa umuntu ibi n'ibi n'ibi nibura aka kadefo ko nakihanganira aka sinakihanganira Shati, nyamara uri umugeni mwiza dorado nibere ariko nyine yerekwa niba ritambutse oya yerekwa reka baritambutse niba udafite Latifa hari ikintu kimwe ugomba kumenya hoze buriya abantu tujya mu rukundo tuki nyine tukiri bato gutya tutarubaka ibintu iyi ni stage tuba turimo urabona turiya tu break up ubona twa hato na hato ni stage ya divorce imitego yako gutegura ngo hari igihe tuwaregiye wamenya ibintu bigira ko byo gutandukana n'abakobwa buri munsi uzamenya ko ari stage ya divorce ariko hari igihe ujya nibaza buriya nabyo kugacano kanya nzabyibazaho tubiganeho n'abantu banjye ese icano yawe yitwa ngo ukidirima mpamvu njyewe mfite amacano abiri yitwa isomo tv show nkajya n'indi nyine yitwa tifas world nyuzaho ibintu byanjye bwite kuko iyo yindi nyifatanyije n'abavandimwe ho mushyiraho ibiki ni ibiganiro ikiganiro dufite cyitwa ubumuntu ubumuntu oke yego tutunimo turashimira nyine waw yego aha ahandi n'udutopic mvuga ariko nahera no kuranga kwa ko ariho naho hari n'abantu benshi bashobora no kumbwira icyo kintu aho ukuntu bacyumva buriya iyo umuntu akundanye n'umuntu wa mbere bagatandukana agakundana n'uwa kabiri urwo rukundo mama ukirufite bagafata batanu ubu kifite urukundo ugifite urukundo ruru rwanya rwanyarwo ariko uruzi n'abana beza twatukire kwibaza ako disi abana beza twatukire kwibaza utuntu twutubazo kuri umwana mwiza nanye ngabundi iyo tu iyo dutandukanye no iyo dutandukanye iyo umuntu atandukanye n'umuntu wa mbere kugira ngo mvuge umuntu urabere iyo utandukanye n'umuntu wa mbere wa kabiri kumvuga n'ibyo bintu Urabikire gusa ngo ndenga friend. Ugukata wibaza n'abantu bahindura bisubize muri ko. Ntabyo tumeze aba bana ndabasezereye. Ntabwo bashobatse mu byukuri. Abana beza barimo muri baza kukabaza. Bazabasubiza. Iyo mutandukanye n'abantu uri mu kabiri gatatu kane urukundo rurarugira. Urukundo rurarugira. Abana beza turi kwibaza. Abana beza. Abana beza rero ndabashimiye cyane ko mwampaye uyu mwanya wanyu ndabashimiye cyane ku bitekerezo byiza mwaduhaye kandi ni n'icyizere muba mutanze ku rubyiruko no ku babyeyi muri rusange bavuze bati ah kumbe burya ba bana bacu ntabwo ibyo tuvuga bica mu gutwe ngo bisohokere mu kundi donc muba mutanze icyizere cy'uko turacyafite abahungu b'abana beza turacyafite n'abakobwa b'abana beza twabivuze muri wenda mu rwenya no muki ariko kandi nanone ufite icyo akuramo aba yagikuyemo nkanjye ndumva ntahanye umunezero w'uko at least dufite abana nyine bitonda sibyo umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umuhungu ushaka kumva yuko nicyo kintu kuko rero mushaka kukigaragaza kuko ah sibyo ndumva ari ibintu byatanje urumva ibyo ndubirenze rero niyo antuka nyine kwa mwebwe munatiriko kuvuga yuko nyine ari byatanje numva n'impamvu yo kuba wakwifata n'undi yakwifata donc mufite impamvu zifatika kandi koko zibisobanura ukumva nibyo ntako bisa n'amahirwe igihugu gifite n'amahirwe ababyeyi banyu bafite n'amahirwe sibyo mukomerezaho kandi n'abandi ba jeune mudufashe nyine ni byizerega nta kintu bitwaye ntago kuba umwana mwiza ari ukuba katage ntago ari ukuba you know ejo aha
se Valentin ntimuzayi mbese ntimuzayirye mu buryo bubi muzayizihize muzakundane muzite ko mukundana cyane rwose abayizihiza muzatangana makadoni to the gift mudukino duki ariko nanone muzirikana yuko ubuzima bwanyu rwo bwa mbere donc ejo nyine ntimuzayi eh ni haze kuza gushya ni haze kuza aho gabanyarwanda nabo bizanga bazakoresha gakingirizo nge mbivuga mu mazina yabyo ubundi wowe uruzi ubwenge kandi ibyo rata sibyo kubera ko nyine bazirindiza ngaruka zindi zizabateza zizabateza kuyego antuka mwakoze vraiment ndabashimiye abantu babona muzihe filme hari filme turi gukora ndatekereza ubu ngubu bigeze dufite episode eshanu zo zimaze gusohoka ko cyari zindi mu bubiko yitwa inzira ica kuri channel yitwa Hinduka TV ndu mwanditsi wayo naba director nkaba numu acteur muri yo na mugenzi wanjye nuko mbega shoto bahaye hano sinzi we nduko muyakiriye ariko ho hagaragaramo ibirenze kuba ko nahantu hacu twisanzurira cyane twisanzurira cyane yego aha baze kuza kujya kuri Hinduka TV bakurikirana filme yanyu kandi mukomereza aho kuhaje bizaguka bigere aho mwifuza ko bigomba kugera muracyari batoya kandi birashoboka ni nayo ni motivation ku bantu bumva ko iyo umuntu agiye muri sinema ya mico myiza yakuranga ugomba kwitwishyira akazi niwe uri gukora ikintu gikore mu buryo buri professional ariko bitagutandukanya n'uburi wow thank you mwakoze cyane imana ibashyigikire mu mishinga yanyu muri filme yanyu no mu zindi gahunda zanyu zose nagasana zibi mwakoze cyane Kevin na Latifa mwakoze cyane namwe twari turi kumwe muri iki kiganiro nakoze kubana natwe n'abajeune twe turi kumwe ariko baduhaye icyizere cy'uko nyine tugifite abakobwa beza tugifite n'abahungu beza mwabibonye ababyeyi nizere ko mwishimye ndetse n'abandi bajeune bagenzi babo namwe mufite ikintu kinini cyane mubigiyeho kandi namwe gishobora kubafasha kugira ngo ubuzima bwanyu bw'ejo hazaza buzagende neza mwakoze cyane rero kubana natwe nyagasani abarinde bye